oye. Oye. Movement oye. Oye. NRM oye. Oye. Museveni oye. Oye. Abino. Movement oye. Oye. NRM oye. Oye. Abino nge muraba hehe. Kabagyeni oza oye. Akoze mwakoze murakarama. Abanya Kanaba mwakoze. Amanze mbashimire kuza kutwakira mu bwinshi bungana gutya kandi ari igihe cy'ihinga ari igihe cy'imirimo kandi kanongere mbashimire gusa neza muzi ukuntu muboneye mwakoze abagore mwakoze kunyirira mwakoze gusa neza kimenyesha abagabo muri na waka muri gukora neza abagore mukomere abagabo mashi neza umenyaga ngo hari gukora iki none mwakomera abana bagaba amashi menshi abagabo bakanaba mwakoze gukora imirimo neza imirimo ya government iyo ngiyo nihayitangiriye amazina yanjye ni Kabagyeni Rosa umugeni ni uwa mbere sibyo bagenzi twaje turi benshi twaje twambaye neza muri kutureba turaboneye turi abageni beza sibyo turaboneye riyane ntawo wasubiza inyuma ariko ndi kubasaba ngo mbaye umugeni wa mbere muzanyihera karungu mwakoze turacya mu bya bugufi ngo kuba tubwiye kubera ducunga umwete no gucunga amasaha ubwo umunsi ni umunsi wa mbere abantu bakanaba muri abacuruzi muri abahinzi turabizi ngo ariho no kujya guhahisha ariko mwakoze kutwitangira kandi aravuga byinshi ndi kubasaba ubwo mwatwitangiye guno munsi mwakagira imana ngo ubwo umubyizi mwaguduhaye nuko gatanu muzatwongerwa undi mubyizi sibyo muzaze kare umubyizi bwo gukora ugutangiraga bukiri kare sibyo imvura yagwa ikagwa ariho ugejeje ikagwa gucuye umubyizi gwawe amazina yanjye kuko mbabwiye ni Kabagyeni Rosa ndanezerewe cyane cyane abanyakanaba bene wacu kandi bagenzi no kubashimira ngo nabo ndi ku bwanyu ubwo muri kureba na senuye imyenda ya muvumenti akana akaruru kanyu mwarakoze mumfashe mbakomere mu mashi menshi mwarakoze muri make katuvumvikane abanyakanaba yanjye murabizi ndi kuvuga ubwa mbere hari bwo bwa mbere hano muri Kanaba hari bwo bwa mbere ku ino mbuga hari n'ubwa 10 hari n'ubwa 50 kuko hano nanjye ndi umuturanyi wanyu hepfo aha ngaha so ndi kubasaba gutumvikane hariho bimwe ngibyo nakoze nka Kabagyeni Rosa ariko nubwo mubizi intege zanyu muntu abidini bagenzi niba twigishaga intege z'umuntu hari ibyo nakoze nka Kabagyeni Rosa ariko ibyo ntashoboye gukora ni imbaraga z'abagore muzambabarire bagenzi banjye sibyo se ibyo nakoze ho gatoya abanyakanaba murabizi dufite ubushuti bwanjye namwe ubwo ndi kubasabiraho akaruru abanyakanaba bacaga hano mu foto Kanaba sifashe kuri foto hariho Kabagyeni Rosa noti hari umuhanda wanjye nzahora ndawuvugaho wo barwanyije ibyuma bikagenda byarangiza gukora n'imihare yanyu ni ukiba yarakozwe ibyuma barabyirukana abagenzi ndarira imbaraga zikoma aho ngaho ubwo muhanda gukonekitinza amagomborora ane Nyakabande hepfo aha bukirimbiri baneyiba bacu na hehe na Nyundo na Kanaba so ubwo muhanda ndi kubasaba ko tutatu kunyuragamo twese ndigusaba ngo mumpe akaruru no kubwira icyo ngo turangize umuhanda gwacu ibifashe ku mazi abantu bakanaba mu kibagirwa ngo ninjye wakoreye amazi ga gravite amazi ga rwagatovu ninjye wagakoze mwakima bagenzi bawe amazi ga rwagatovu kigezi ka kinse nabwo ni cyo gakoze uri kuvoma nako kumva so mbabarire abaga tari kugera aho ntagatavoma ku rugo mugezi ntari ikibazo ariko abagabo magaho akamaro k'amazi muragazi na cyane cyane abagore hanyuma ahangaha kugomorora hano nashyizeho imyuga yo gusikiringa abana batoya n'abapigisha imyuga kugira ngo abana bato badafite ibyo gukora nabo bazabeho bafite imyuga bari gukora ibifashe mu marwariro ahangaha kagano nashyizeho imifariso
na hano kigeze hari mifariso ya roza cyangwa yibonaga bagenzi banje abakagano turabahinzi turaborozi turabahinzi ubutunguru turabahinzi bibimundi nibindi ndikubasaba nka Kabagyeni roza ngo mumfashe tugenze tugwanye no kugeza bakureba ngo tugeze bakureba ngo tubonye gutare abana ba Kanaba bacuruzaga Kanaba mucururizaga hanze kugira ngo tubake agatare kaboneye n'ubutunguru iyo imvura yaguye biranyagirwa n'aha ngaha ngo muri kureba nta gatare kariho twifuza ubutare bwo kugira ngo tubone imyuga yo kureba ubutare bwo kugurisha ibyo kurya byacu ndi kubasaba ngo mu mpaka rurukanyu nta turavuga byinshi ni ku wa gatanu akaruna ko mu mugongo turi kubasaba nyaburawe abari kuza no kurekesha barekeshe n'agashira nanjye nakabonye nakanywa ngeze na hari hari umpa akashira ndakagutumiye ariko gutora uzatora umuntu ufite ku mutima mwakagira imana mu hatoraga iki umutima murukumva ahandi mwakoze murakarama Kabagyeni roza tana barapfukamira abantu bakatanga Kabagyeni roza kandi no kubezeza ngo sinzogera sinzigera mbarimukira mwakoze murakarama